Yesa shimwe na data ndabasuhuza mu izina rya Yesu nongeye kwifuriza umunsi mwiza umunsi w'umugisha ndavuga ngo umwami wacu arusheho kubagirira neza kandi arusheho kuba umugisha ndabararikira ibihe byiza tugiye kugira muri iki gitondo ndavuga ngo umwami wacu arusheho kuba umugisha ku cyumweru gishize twize ijambo rivuga ngo kuguma mu kubaho kw'Imana ndagira ngo mu by'ukuri nzi neza ntashidikanya ku Imana hari icyo yavuganye natwe kandi ndagira ngo ukomeze kumva yuko aho duhungira hose aho tugana hose aho ibyo turimo byose ibiduhugije byinshi umumaro wabyo ni uw'akanya gato ariko guhungira ku Imana kuguma mu Imana guhungira ku Imana bifite umumaro mwinshi cyane kuruta uko ubitekereza ndagira ngo rero dusenge duhite tujya mu ijambo ry'uyu munsi ndakomeza kugira ngo nibande ku kintu cyo bita kubaho kw'Imana kubaho kw'Imana ni ingenzi ku buzima bwacu kuguma mu kubaho kw'Imana ariko uyu munsi ndabizana mu buryo butandukanye nuko nabivuze ubushize nzi ko Imana iri butugirire neza reka duce bugufi dusenge nyuma yaho twumve ijambo mwami mwiza nongeye kugushima kandi guhaye ikuzo guhaye icyubahiro ngushimiye kubwa bene data baduteze amatwi barimo bakurikirana bareba izi nyigisho ndakwinginze mu izina rya Yesu wowe ujye ugira neza wowe ufite ubutware wowe ufite ubushobozi ndagusaba nkwinginga kugira ngo uvugane n'imitima yacu uvugane natwe utuyobore inzira utwigishe udutoze mu izina rya Kristo Yesu kugira ngo ubuntu bwawe burusheho kugaragara tuguhaye ikaze ngwino wigaragaze vugana n'ubwoko bwawe mpindura igikoresho iki gitondo mwami mvuge ibyawe noye kuvuga ibyanje ngusabye umwuka w'ubwenge ngusabye umwuka w'ihishurirwa ngusabye ubuntu mwami kubanteza amatwi kugira ngo buri muntu wese uduteze amatwi ahabwe umugisha ubuzima bwe buhabwe umugisha amatwi ahabwe umugisha urugo rwe ruhabwe umugisha buri muntu wese mwami uri burere kino kiganiro kimubere umugisha mu izina rya Yesu nanze umugambi w'ikuzimu nanze gahunda yose deranja nanze urucantege urwo ari rwo rwose nanze ibirangaza ibyo ari byo byose mu izina rya Kristo Yesu mwuka wera turakwakiriye kugira ngo usobane natwe ni mu izina rya Yesu amen. Nshuti zanjye rero nari ndimo mbabwira ubushize twarebye umugabo witwa Yakobo uburyo yagize ibihe byo gushaka Imana na ndetse mu gihe yamaze guhungisha ibintu bye aragenda ageze hakurya ibintu amaze kuryambutsa afata gahunda yo kugaruka kugira ngo uwe arare ahantu ariko atari ukuharara gusa arimo ashaka Imana reka babwize ukuri rya jambo ritubwira ngo iyo dushatse Imana turayibona umunsi Yakobo yagambiriye kuza gushaka Imana birasa nk'aho Imana nayo yari imutegereje yari itegereje ko aza agafata umwanzuro mu kanya nk'ako guhumbya Yakobo yagize amahirwe agiye kubona abona umugabo araje uwo mwanya Yakobo aravuga ati kuva uyu munsi nkubonye ntabwo murekura ndagira ngo wumve kugira ngo Yakobo ajye gufata umugabo ntabwo yamubonye nk'abagabo bandi basanzwe hari ishusho y'ubumana hari ikidasanzwe yamubonyemo ntabwo yari kuko niyo aza gushaka kubona abantu bamuhesha umugisha ari ubwo buryo yari gufata sebukwe nangwa n'undi muntu ariko kuri iyi nshuro yabonye ishusho y'ubumana idasanzwe ni iki cyamwishuriye ko ari udasanzwe ni uburyo yamaze uwo mwanya amaze kumva yumva gukirana kwe akiranye n'abantu akoze ibintu byose mu buryo bwe ariko ageze ahananirwa kuri iyi nshuro ashaka Imana uyu munsi ndashaka kugira ngo nkomeze kuri iyi ngingo yo gushaka Imana uburyo bihindura n'ubuzima bwacu ubuzima bwawe iyo ugumye mu kubaho kw'Imana kubaho kw'Imana guhindura ubuzima bwawe guhindura ubuzima gushaka Imana bene data buri uko ugiranye ibihe n'Imana buri uko ugumye mu kubaho kw'Imana hari ibihinduka mu buzima bwawe ndagira ngo nibande cyane kuri iki cyanditswe kiri muri Matayo igice cyaho cya 17 umurongo waho turahera ku murongo wa mbere hari amagambo meza ya Bibiliya itubwira haratubwira muri Matayo 17 umurongo wa mbere ngo iminsi itandatu ishize ngo Yesu ajyana na Petero na Yohana mwene se
na Petero na Yohana mwene se bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine ahindurirwa imbere yabo mu maso he hararabagirana nk'izuba imyenda ye yera nk'umucyo maze Mose na Eliya barababonekera bavugana nawe Petero abwira Yesu ati mwami ni byiza ubwo turi hano nushaka ndaca ingando eshatu hano imwe yawe indi ya Mose indi ya Eliya ngo akibivuga igicu kirabakingiriza ijwi rikivugiramo riti ngo uyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira mu mwumvi aya magambo ni amagambo y'ingenzi cyane uyu munsi ntabwo nibwibande kuri Mose kuko kenshi hari igihe tubyibandaho ntabwo uyu munsi nibwibande ku magambo ya Petero uyu munsi ndashaka kwibanda kuri iri jambo ry'uko bagiye ku musozi bamaze ku musozi Bibiliya iratubwira ngo Yesu arahindurwa ahindurwa imbere yabo Bibiliya iratwereka neza ngo iminsi itandatu ishize Yesu ajyana nabo ajyana na Petero na Yakobo na Yohana bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine icyo bashakaga bonyine ni iki ntabyo kurya byari muri uriya musozi nta bukerarugendo bwari muri uriya musozi nta kindi kintu kidasanzwe cyari muri uriya musozi Bibiliya itweretse neza iyo minsi itandatu ishize Yesu ajyana n'abigishwa be ava mu birangaza ava mu ruvunganzoka rw'abantu aragenda ajya kumarana ajyana Petero yari arimo abadisayipolinga kugira ngo nabo bagire ibihe byo kwiga kwishakira Imana ajyana nabo agezeyo Bibiliya irambwira ngo ahindurwe imbere yabo ntabwo byaje gusa ntabwo ari ibintu byaje otomatike ni ibintu byaje kubera ko Yesu yari yafashe umwanya wo gushaka se wo mu ijuru yari yagize umwanya wo gusenga muri kwa gusenga haba guhindurwa ndagira ngo nkubwire wowe uneza amatwi mu gusenga harimo imbaraga zihindura iyo turebye hano Yesu guhindurwa kwe ibi byashushe nk'aho ari ibintu bifatika ariko ni ikimenyetso kitubera kugira ngo twumve yuko buri uko dushatse Imana hari imbaraga zihindura ubuzima bwacu Bibiliya iratubwira ngo mu maso he hararabagirana ngo hatangira kumera nk'izuba mu yandi magambo ni ikimenyetso kigaragaza iyo twateye intambwe yo gusenga habaho imbaraga zihindura ubuzima bwacu iyo dusomye mu mateka Yesu yahaye abigishwa be iyo usomye igice cy'ibyakozwe n'intumwa igice cyaho cya mbere kuva ku murongo wa gatanu kugera ku murongo wa munani Yesu yabwiye abigishwa be arababwira ati mugende mu Yerusalemu mutegereze icyo data yasezeranyije abigishwa babaye abo kwizerwa impamvu imbaraga za zindi zihindura kuno kurabagirana kuzanwa n'imbaraga z'ubumana Yesu ijambo rirambwiye ngo ahindurirwa imbere yabo mu maso he hararabagirana nk'izuba imyenda yera nk'umucyo mu gushaka Imana harimo guhindurwa mu gushaka Imana harimo guhindurizwa mu gushaka Imana harimo kuvugururwa nako gushaka Imana harimo ibihindura ubuzima bwawe mu gushaka Imana Bibiliya itweretse ngo Yesu yahinduriwe mu maso habo ni ukuvuga ngo bene data nawe ndagira ngo nguhe iri tangazo rivuga ibi byari ibifatika ariko mu rugo dushatse Imana turahindurwa nshobora kubaha ingero nyinshi zo muri Bibiliya Yesu abwira abigishwa be ati nimugende mutegereze bari abagabo basanzwe ba Petero bari ibikange bari abagabo b'ubwoba batinyaga buri kije cyose nta nubwo na Yesu yari yanababwiye arababwira ati nimusenge cyane mwoye kwinjira mu moshi gusenga mu gushaka Imana hari ibyo bikurinda hari ibintu bimwe byakabaye bitwara attention yawe bitwara ubwenge bwawe bitwara imbaraga zawe bikurangaza ariko iyo wagiye imbere y'Imana hari imbaraga zidasanzwe nshuti yawe uyu munsi ndashaka kugukumbuza mu kubaho kw'Imana ntabwo nzi imibereho urimo Yesu we yahinduwe mu buryo bufatika ariko cyari ikimenyetso kigaragariza twebwe abazamukurikira ko mu gusenga hari imbaraga zihindura ubuzima bwawe kuri inshuro byahinduye umubiri we ariko ndagira ngo nkubwire ngo iyo wasenze hari imbaraga zishobora guhindura umubiri zishobora guhindura imibereho zishobora guhindura ibyo unyuramo zishobora guhindura Petero ku buryo byamutangaje
arebye Yesu abona afite ishusho idasanzwe mu gusenga tuhambikirwa ishusho idasanzwe itangaza n'abo turi kumwe Pedro we yari uwo gutangara ntabwo yagize umwanya uhagije uzanarebe na cya gihe Yesu ajya gutangwa mu maboko y'uwamugambaniraga yafashe aba bagabo uko ari batatu ajyana nabo Bibiliya iratubwira ngo Yesu arababwira ngo nimusenge mutinjira mu moshi Pedro ageze hagati barasinzira na iyo dusomye Bibiliya itwereka ngo bageze ku musozi barasinzira Pedro asinze ukuntu yaje kuzanzamuka agira amahirwe rero Pedro buri azanzamuka abona Mose abona Eliya abona uko ameze arangije abona n'umwami wa arangije aravuga tumva rero bandereya ba Yuda bande bose basigaye munsi y'umusozi aravuga I don't mind njyewe icyo ngiye kugusaba mwana ngiye kubaka ingande eshatu izi eshatu twigumire hano aravuga ati imwe iraba iyawe indi iraba iya Eliya indi iraba iya Mose maze twigumire hano ni nk'aho yababwiraga ngo twebwe icyo nifuza ni kimwe mu kubaho kw'imana iyo wahageze iyo wabonye ibyiza byayo byaho hari nubwo utifuza kuhava ariko biba ngombwa kugomba kuhava Yesu yabwiye pe ijambo Petero amaze kuvuga ayo magambo ijwi ryaturutse mu ijuru riravuga ngo uyu niwe mwana wanjye nkunda kandi mu mwumvi arababwira ayo magambo yabwiraga amagambo yo kugira ngo bamenye ko mu kubaho kw'Imana icyo badakeneye ni ba Eliya ntabwo bakeneye ba Eliya bakeneye kubaho mu kubaho kwa Yesu ndagira ngo ngusabe inshuti yanjye ndashaka kugukumbuza kubaho kw'Imana mu kubaho kw'Imana harimo imbaraga zidasanzwe aba bagabo nk'uko nakubwiraga ba Petero ikintu cyaje kubahindura bakava mu kuba abagabo basanzwe Bibiliya iratubwira umunsi bahagurutse ba mugabo wari ku rugi rwitwaga rwiza wari waramugaye Bibiliya wafunguzaga watsabaga ikintu cyatumye ngo bamaze guhagurutse uriya mugabo bararangije wa mugabo nawe yarabarebye arangije kubareba baramubwira baramutumbera arimo abasaba arangije arambwira ati turebe arangije aravuga ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite ariko icyo dufite turakirwa iyo ugumye mu kubaho kw'imana hari icyo utanga kizana impinduka ku buzima bw'abantu kizana impinduka ku buzima bw'abakuzengurutse mu kubaho kw'imana harimo ibisubizo birenze uko ubitekereza ni nayo mpamvu ushaka kugusaba mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima ndashaka kugusaba ngo umenye kubaho kw'Imana Petero na Yohana bamaze kwambikwa muri cya cumba cyo hejuru cya kindi cyo barimo Bibiliya itubwira ngo bari abantu 120 bategerereje muri icyo cyumba bamaze kwambikwa za mbaraga Petero yahagurutse ari umugabo udasanzwe Yohana yahagurutse ari umugabo udasanzwe bageze hagati aho n'igicucu cyabo cyakizaga abantu ntabwo ari ikindi batindaga imbere y'Imana Petero hariho n'igihe bageze hagati iyo usomye kiriya gice cya gatanu aho bageze n'icya aho bageze bashaka kugira ngo habaho ibintu bishaka kurangaza n'icya karindwi usanga hari ibintu byashushe nk'ibishaka kurangaza abigishwa Petero Bibiliya itwereka neza ngo arangije arababwira ngo twebwe ntabwo dukeneye kugira ngo tujye kugabura ibyo kurya bisanzwe kandi igihe cyacu dukeneye kukimara mu gusenga no kwigisha ijambo yari wa mugabo wamenye imbaraga zo gusenga ni nacyo kintu cyatumye itorero ry'intumwa ridasa ikintu kimwe giciye na gitorero ry'uyu munsi ntabwo tugize umwanya wo gusenga hari nubwo dusa n'abasenga ariko ibitekerezo byacu biri ahandi urebe ikintu cyatumaga umwami wacu yitandukanya n'abantu akagenda akaba wenyine mu gusenga wirinda mu kubaho kw'imana wirinda ibirangaza wirinda ibintu kuko hano hanze na cyane ubu rero turi mu bintu bidushuka cyane ari aya matelefoni yacu ari izi za social media ubu ugifataho akarezo kamwe k'ubumana imesaje ikaza telefoni ikaza WhatsApp ikaza Facebook ikaza umuntu akaguhamagara ati hari imeri nakohereje ugasanga byakurangaje ariko aba bagabo bagize ibihe Yesu icyatumaga ari umugabo udasanzwe icyatumye atsinda icyatumye ahinduka icyatumye aduha agakiza ni uko yari afite umwanya uhagije mu kubaho kw'Imana nshuti yanjye mu gusenga nibuka umugabo umwe witwa Dawidi Bibiliya itwereka neza uburyo yagiye imbere y'Imana agasenga ibintu bye byajyanywe abagore be n'ubutunzi bwe n'abo bari kumwe bagera no ku rwego ruvuga ngo reka tumutere
gutera amabuye. Dawidi asenze, Bibiliya itwereka neza, abaza Imana ati Imana nkurikirane. Mana yamubwira ati genda, byose uko yakagiye, yagaruje ibintu bye, uko babijyanye kose. Mu gusenga harimo kugaruza ibyacu. Mu kubaho kw'Imana habamo kugaruza ibyawe, umwanzi yari yajyanye. Ntabwo uhindurirwa ubuzima. Esteri na Moridekayi, ubuzima bwo gusenga bwabahinduriye ubuzima. Ni ukuvuga ngo mu gusenga harimo imbaraga zihindura. Dawidi turebye ubuzima bwe, icyahinduye ubuzima bwa Dawidi akava aho yari ari, nta kindi ni ugusenga. Daniyeli icyatumye aticwa na Shadurake na Meshaki na Abedenego kwari ugusenga. Cyari umwami yavugaga ngo abanyabwenge bose baricwa muri iki gihugu. Shadurake, Meshaki na Abedenego na Daniyeli barangije, Daniyeli arabahamagara arabwira ati nimuze dushake Imana. Barimo bashaka Imana, Imana iza guhishura icyari gikomeye. Ndashaka kugira ngo uyu munsi ndimo soza inyigisho y'uyu munsi, ndagusaba fata umwanya. Izi mbaraga zihindura ziracyahari, imbaraga zihindura imibereho ziracyahari, imbaraga zihindura ubuzima bw'abantu ziracyahari. Ndi umugabo wo guhamya ko mu gusenga hari imbaraga zihindura. Ndasaba Imana nkagira Imana mfasha, noye kurangazwa n'umugisha n'amahirwe umaze gushyira mu biganza byanjye. Kenshi hari igihe tugera hagati tukagira ibintu byinshi bikadufata, ukasanga ntabwo tugifite wa mwanya uhagije wo kujya imbere y'Imana. Ndasaba Imana kugira ngo imfashe, nongere noye gutezuka menye n'icyo ngezeho uyu munsi, ko nigezeho kubera kwa kubaho kw'Imana. Ndagusaba utemerere ikiguruza, utemerere ikikurangaza. Gira ibihe byo gushaka Imana. Ntabwo gushaka Imana kwihutisha wenda ibisubizo nk'uko ubitekereza, ariko reka nkubwire, harimo imbaraga. Mu gushaka Imana no mu kubaho kw'Imana niho dutsindira, niho tuneshereza. Ni hari imbaraga zidukura ku irembo. Hana ku cyumweru gishize nababwiye ukuntu Hana yageze hagati ubuzima bwo gushaka Imana akajya agenda ategereje abandi. Ariko nyuma yo kuva mu buzima bwo gutegereza abandi, Bibiliya itwereka neza yateye intambwe ikomeye ajyayo wenyine, yihererana nayo. Amaze kwihererana nayo ayibwira umubabaro we, ayibwira inyuro, ayibwira indi imaze imyaka yarafunze itabyara. Bibiliya itubwira ngo umugaragu w'Imana amaze kumubwira aya mbere murabizi y'uruca ntege yari yamubwiye, ariko amaze kumva icya igituma Hana arimo arira, arimo anyeganyeza iminwa, ariko ijambo rye rito amagambo atumvikana, ariko abona niha anihishwa n'ibibazo. Bene data, iyo wagize impamvu igusunika gushaka Imana, buriya iriya mpamvu aba ari nziza. Kenshi Imana iranabikunda. Hari igihe turangara Imana igashaka ikemera ibiza bidukanda, ariko atari ibidukanda mu bundi buryo, ari ibyongera gutuma twegera Imana kugira ngo twige kuyishaka. Nshuti yanjye, biravuga ngo muri mwe hari unezerewe, hari ubabaye, nahamagara abakuru b'itorero bamusengere. Ese hari urwaye muri twebwe? Gusenga harimo ibisubizo, gusenga harimo gutabara, gusenga harimo ingumba zirabyara kunyura mu kubaho kw'Imana. Erega Imana tuba twagiye imbere yayo, niba ugira icyizere. Hano hari abaganga bakunda gukurikirana abantu, umuntu akanyura. Abadamu mu minsi ishize hano muri iki gihugu twari dufite umuganga kenshi tuzi witwa Dr. Nyirinkwaya. Abadamu bamwe iyo bageraga iwe, niyo yabaga atagize ikindi ariko yamukora akumva hari abakunda Claude, hari abakunda abandi. Ariko reka mbabwize ukuri, hari umuganga uruta abandi bose. Hari umugabo ufite ibisubizo by'urugo rwawe, hari umugabo ufite ibisubizo by'umuryango wawe, hari umugabo ushobora guhindura ubuzima bwawe. Bibiliya itweretse neza Hana yangumba yavuze amagambo meza aje kumurikira Imana no guhigura umuhigo yari yahinze imbere y'Imana. Aravuga ngo yari ingumba ibyaye barindwi. Ni amagambo Hana yavugaga, kuko Imana yafunguye inda ya Hana. Ifunguye mu gusenga, iyo amarembo yafungutse harimo ibisubizo udashobora gutekereza ko bihwanye n'ubuzima wari urimo. Iyo turebye umugabo witwa Zakariya, umugabo wa Elizabeth, inda ye yari yarafunze, ariko Bibiliya iratubwira ngo agiye mu nzu y'Imana, agiye gutamba ibitambo. Niko kwari ugusenga ko mu minsi ya mbere, agiye gutamba ibitambo, Imana iramwumva, iramubwira iti mu gihe nk'iki umugore wawe azaba atwite.
yumva ni ibintu bigoye kuko yarakuze. Imana hari igitubwira mu kubaho kwayo nkuko Abrahamu yabigenje. Imana yambwira ngo Sara mu gihe nk'iki azaba atwite. Sara turika akubita agatwenge araseka. Abamarayika bari bagendera Abrahamu baramaze ngo ni iki gitumye useka Sara? Sara aravuga ngo ya usinze turagihagana. Ariko nta kindi Imana reka nkubwize ukuri ifite ubutware. Elizabeth mu gihe cyari gikeya umugabo arimo ashidikanya yahawe n'ikimenyetso cyo kuva mu masengesho cy'amarembo. Hari igihe Imana yemera Yakobo yaracumbagiye acumbagirana igisubizo. Uyu mugabo witwa Zakariya we yasubiye mu rugo cy'amarembo. Uzi kugera mu rugo umugore wawe wari ukuzi yarazi kuvuga nyirabwo ibabari n'abantu baganira bakunda gusabana yageze mu rugo ataha yego da noneho se niko Zakariya we waje mbwira ngo Zakariya te hari magerageza ibimenyetso havuga ati noneho iyi nyiryo y'uyu mugabo ntabwo azi ko hari icyo yahuye nacyo ntabwo azi ko hari iyo yahuye nayo yamuhaye ikimenyetso. Reka ababwize ukuri mu kubaho kw'Imana harimo ibisubizo. Imana ifite ibisubizo ku bana bawe. Imana ifite ibisubizo ku buzima bwawe. Imana ifite ibisubizo kuri ejo hazaza hawe. Ndasaba mwinginga wemere kubaho kw'Imana gukore mu buzima. Wemere ugaruke mu kubaho kw'Imana. Garuke imbere y'Imana. Mu rugo twagaruka tukaza tugapfukama. Muri iki gihe cyo muri Covid aho insengero zigifunze birashoboka ko twaza tukajya imbere y'Imana n'abana bacu n'abagabo bacu n'abo turi kumwe tugashaka Imana. Ereka utagira ngo ba Petero barabishakaga. Yesu yasaga n'ubajyana batabishaka. Niyo mpamvu ureba barebaga bamwe bigereraga ye bakumva nta n'icyo bibabwiye bakisinzirira. Ariko Yesu akavuga ati njyewe nta kibazo imbuto zabyo barazibona. Yesu we abereka ko mu kubaho kw'Imana hari itandukanye. Iyo wagiye ufite impamvu kuki Petero atari we warabagirana kuki Yohana atari we warabagirana. Imana ireba umukandida wiyemeje gushaka Imana wiyemeje gusenga. Umunsi umwe Danyeli yari kumwe n'abandi bantu Bibiliya itubwira ngo amagambo amwe Bibiliya imbwira haravuga ngo jyewe Danyeli neretswe ngo abo twari turi kumwe bose ngo bo bumvishijwe ariko ntibakora iki ntibabona ibyo ndeba ngo abantu bose bagwa igihumure ngo barangije bamaze kureba ibibaye uwabyukaga wese yabyukaga akizwa n'amaguru barirukanka basiga Danyeli. Kubera iki? Mu gushaka Imana harimo ubuntu butuma uguma uramba mu by'ubumana. Reka ngusabe ahuri uce bugufi dusenge. Inshuti yanjye ntabwo zibikubanguye ntabwo zibikugoye ntabwo zibiri mu rugo rwawe ntabwo zibiri ku kazi ntabwo zibiri mu isafuriya utekamo. Sinzi amagambo bakubwiye sinzi amaraporo bakubwiye ariko ndashaka kukubwira ngo mu kubaho kw'Imana hari imbaraga zihindura amaraporo hari imbaraga zandika raporo nshyashya hari imbaraga zandika urwandiko rushya hari imbaraga zitanga iherezo rishya hari imbaraga zitanga icyerekezo gishya hari ibisubizo utari bwabone ariko mu kugira mu gusenga harimo imbaraga. Ni ukuvuga rero turimo turi kuri iri jambo ryo kuguma mu bwiza bw'Imana ko bigira umumaro. Igice cyaho cya kabiri ndagira ngo wumve neza yuko mu kubaho kw'Imana harimo ibyo ukeneye. Harimo umugisha, harimo amahirwe, abana bahishwaho, akazi gatwishwaho, iterambere rihishwaho, ubuntu buhishwaho, kubaho kw'Imana guhishwaho. Ikintu cyose dushaka, mureke tuve no ku rwego rwo gushaka ibintu. Dushaka ubwiza bw'Imana, dushake kubaho kw'Imana, kuko muri ho ni ho ibyo bugingo bihishwe. Reka dusenge. Data, we wavuganye na Yesu, we wavuganye n'umwami wacu, wewe wahinduye ubuzima bwe, ubuhinduriza imbere y'abigishwa. Mwami mwiza, iyo twagize ibihe byo kugushaka, Mana hari imbaraga ziduhindura. Ubwiza bwawe buhindura ishusho yacu, buhindura imibereho yacu, buhindura imiterere yacu, buhindura ibyo mu rugo rwacu, buhindura Mwami, buhindura imirire, buhindura imyambarire, buhindura ubusabane, buhindura imirebere yacu, uburyo twaprochinga iby'umwuka n'uburyo twaprochinga iby'umubiri. Petero turareba aproci ya mubiri ariko mpamvu ubwiza bwawe bumaze kumanuka tubona Petero utandukanye utanga iby'abandi badatanga utanga
n'izindi mpamvu ari za mbaraga zo gutinda mu kubaho kwabo. Mama ongera utugarure mu itorero ry'uyu munsi, ongera utugarure mu itorero rya Nyabugingo, ongera utugarure nk'abo wahamagaye, ongera utugarure nk'abo wagiriye neza, ongera utugarure nk'abana babo kugira ngo tugarure mu bwiza bwa tugarurire ya nzarama, tugarurire ya nyota, tugarurire bwa buntu bwo gutinda imbere yawe, bwo gusabana nawe, bwo kugutega amatwi, bwo kumva ijwi ryawe, bwo kumva ijwi ryawe, bwo kumva umutima wawe. Mana tugarure twumve yuko muri wowe ari ibisubizo byacu biri. Tugarure twumve yuko ibyo dushaka ahandi hariho, ibyo bituzinduye kuba mu kubaho kwawe, ibyo bituzinduye mu bwiza bwawe, ibyo bitumye tuzinukwa bimwe na bimwe bitumye twitotomba. Ongera ugarure imitima yacu twumve ko muri wowe ariho hari ubugingo. Petero yavuze ijambo ryiza aravuga ati twakuvaho tukajya hehe ko ari wowe utanga ubugingo. Mwami mwiza, muri wowe niho hari ubugingo, muri wowe niho hari amahoro, muri wowe niho ibisubizo byacu biri, muri wowe niho ubutabazi bwacu buri, muri wowe mwami niho imbaraga zacu ziri, niho gushikama kwacu kuri, niho gukomera kwacu kuri, muri wowe iterambere ryacu niho riri, muri wowe ingo zacu niho zubakirwa zigakomera, muri wowe niho inshako zacu zubakirwa, muri wowe niho mwami iterambere ryacu riramba, niho ryubakiye, muri wowe mu kubaho kwawe mwami abakushatse, abakunambye, abagushatse mwana ntabwo bigeze baterana. Dawidi yavuze amagambo aravuga ngo nari umusore none ndashaje, ariko sinigeze mbona umukiranutsi arekwa n'urubyaro rwe rusabiriza umugati. Mwami mwiza, natwe niko dusaba, turashaka kubaho mu kubaho kwawe, aho dutuye abantu babone dutandukanye n'abandi kubera kubaho kwawe. Mwami dufate ibitekerezo byacu tugarure, tugarure. Ndafata miri buri imyuka yose y'ikuzimu, imyuka y'urucantege, imyuka y'ibirangaje abana b'Imana bumva yuko ubungubu mu imbere y'Imana nta bisubizo bihari. Abantu ni ukwishakishiriza, abantu ni uguhangayika, abantu ni uguhunga Imana. Ndarimbura buri imyuka yose y'ikuzimu, ndarandura imizi yose y'ikuzimu yari itangiye gushorera muri twebwe y'urucantege, iduhuma amaso, iduca intege, ibwira mwene data uwo nguwo iyo muti itari iy'ubuma imubwira ngo Imana yarakwibagiwe, ngo igihe wasengeye kuki itakwibutse. Mwami mwiza, ndasaba mwinginga ngo imbaraga zimuhumura amaso zize mu izina rye, zibura amatwi buri cyari kimurotse amatwi, buri cyari kimurotse amaso y'umwuka gikurweho, icyo gihugu gikurweho mu izina rya Yesu. Mwami ndasaba imbaraga nshya, za zindi wahembuje Eliya yagiye kwihisha yisabira urupfu, reka habeho n'uwo nguwo wari ugeze kuri iyo nivo yumva ko wamwibagiwe. Mwami ugaruke umusange, ndakwingize musange, ndakwingize musange. Gira icyo ukora muri urwo rugo, gira icyo ukora muri urwo rushanwa, gira icyo ukora muri iyo mibereho, gira icyo ukora muri ako kazi, gira icyo ukora mwami, gira icyo uhindura, gira icyo uhindura kuko urabishoboye. Mwami ndatuma ijambo ryawe kuko niryo wohereje kudukiza, kuduhumurishiriza. Ndavuga ngo reka ikiganza cyawe, duhe imbaraga zo kuguma muri wowe, duhe imbaraga zo kuguma mu kubaho kwawe, duhe imbaraga zitujyanayo, tukagumayo, tukarambayo, tugatindayo, kuko tubonye ko muri zo harimo imbaraga zihindura. Ndabigushimiye ni mu izina rya Yesu, amen, amen. Nshuti yanjye, ndavuga ngo Yesu aguhe umugisha, ndagusabira umugisha w'Imana, ndagusabira ubuntu bwa Kristo, ndagusabira ikiganza cya Kristo kugira ngo kibane nawe. Mba bene data dusengana muri Nyabugingo Worship Center n'abandi bose inshuti zacu, nabwira ngo rwose mudacika intege, ndabasaba kugira ngo mukomeze uwo murava, mukomeze uwo muhate, mureke dukomeze dushake Imana. Gira igihe cyo kwiherera, gira igihe cyo gushaka Imana, gira igihe cyo kubana nayo, gira igihe cyo kuyitega amatwi, gira igihe cyo kuvugana nayo. Urakoze cyane. Yesu niba yarahinduwe agahindurizwa imbere y'abigishwa be, natwe birashoboka, birashoboka, birashoboka. Igihe Yesu umunsi umwe yasenze, Bibiliya itwereka agiye kujya ku musaraba, Bibiliya itwereka ngo yohererejwe marayika aramukomeza, akomeza misiyo. Hari ibintu kenshi mu gusenga, harimo imbaraga zituma dukomeza misiyo, zituma dukomeza umuhamagaro, zituma dukomeza intumbero. Ubuntu bwa Kristo bubane nawe. Wifurije umugisha w'Imana, wifurije icyumweru cyiza, wifurije uburinzi n'umuryango wawe. Amahoro ya Kristo abane nawe. Bye bye.